tay fadi mala den je da wa yes nongera kubwira abantu mwese mudukurikira hano 5 kwa 5 kujya muza kuri match za Gasogi United murabona ko tugiye kugira abantu bagiye kugurwa ifaranga rigiye kuboneka abantu bagiye kugwa muri Arsenal ari batatu amafaranga agiye kuboneka muze muri benshi rero abakunzi ba Kasuku Media mwese abakunzi ba Ndairo Valence Papi muze muze kuri Gasogi United niba kuri mu sportif niba sportif narabaye cyane papi bwana ababaye kandi ubyumve nababaye wa taifa ikintu cyambe nabanje kumukora ngo ntijya muri umucyo bita ESL sibyo namwe ntigendo banze ujya kwiga icyo bita icyongereza no mara kwiga icyongereza numvise kivuga ari yavuye na icyongereza kizwe cyahese ngamubwira ngo good morning teacher abivuge ibyo bintu naramuka bisubiye ubwo araba bari teacher wanje oya sino rwose batangira mu ishuri kamba ikaze mwese wo kugenda papinda hiro 205 still ahangaha ndi Kanombe umuvandimwe mwita Kasuku naze nsanga hari abafundi bari kumubakira ariko nabwo ikiganiro cyakozwe na Taifa Bruno avuga ati Kasuku wagerageje ukagaruka ukiyogereza abakecuru ariko bakayara iyi mihanda niba ruko sosheje zikora nanye nikubita iyi mihanda gutya mbanguye kuri Kasuku Kasu yo irandi urimo kuba kunyuma ni yawe iyi urabona iyi kagumba she ntakerega ndakuba nta kibazo iyi ni chance natangiye reke cya Taifa yagiye kwa kwirukanye ubura ako so wo birukanye rubakisha wo birukanye rubakisha cyangwa kuzengurutse hose kugira ngo harebe Agaze papi abakozi baheretse gato ubwire wirukanye rubakisha banza umwereke banza umwereke banza umwereke ahanga na ni bikorwa bya Kasuku ahanga na handi mu nubakisha ibyo amapartement ahubwo nuza naza Taifa naza uzamubwire ko nzamucumbikira ngo kubuntu namucumbikiye mu modoka iminsi itatu sinabivuze so uyu munsi muhomurese oya yarakiza oya ntago ntago yari umuhomurese ko nubundi nubona amagingo yanga arimo arakora arimo ariyubaka kandi arimo arakora mu ruganda rwiza utunganya imegeri n'ibihumyo nabonye kuko ngo basikana biriya kwa rushaka kwemeza ntubizi se biriya kwa rushaka kwemeza nge namucubike mu modoka nta nayisi yari irimo ndagenda mugurira glace ndaza mushyira gutya bene hangara mwana nijoro ramuko umvise hashyushye ujye bishyira ku mutwe nta kibazo Kasuku ntube cyari kintu wakora ntabwo njye mbeshya ngewe uzamubaze nawe ntabivuze se yaba twara nahuye inshuro zitari imwe umufasha nyine yarakiza ari ari umwimukira atazi ni narabaye cyane papi bwana narabaye kandi ubyumve narabaye wa Taifa ikintu cyambe nabanje kumukora ngo ntijya muri umucyo bita ESL sibyo namwe ntigendo banze ujya kwiga icyo bita icyongereza no mara kwiga icyongereza numvise kivuga ari yavuye na icyongereza kizwe cyahese ngamubwira ngo good morning teacher abivuge ibyo bintu naramuka bisubiye ubwo araba bari teacher wanje oya sino rwose batangira mu ishuri wenda icya telefone aza kukigarukaho yego kuko mu Rwanda twateye imbere imihanda yarubatswe amashanyarazi inzu zirimo kubakwa nziza internet n'ibindi wowe iki mu binyobwa ko dubicambere nabanje kunywa nkigera mu Rwanda nabanje kunywa icyo bita B1 gin nakarikeri keza nakarikeri keza cyane ariko ikintu babanje kumbwira barambwira ati wo kabyarawe niba ugendana n'abantu wenda batuje imyaka nk'abafamilie bawe n'ibiki byose kirazira kikaziririza nuzigera bahereza kuri B1 gin kuko ntago yemerewe kuba yanywa ariko ni buri kinyobwa cyose abantu bari munsi y'imyaka 18 bemerewe kukinywa so niyo mpamvu amazi n'amazi barabyemerera abana bari munsi y'imyaka 18 bemerewe kunywa amazi aho ka low popre qui est insipid en color aho aka bongo ni akai kakandika kaka boro wambwiye mu kanya arimo kumbwira ngo urumva natwe abantu basanzwe bakora ibijyanye na propriété y'ibintu harimo narimo hari igihe ureba ko wenda bintu bigomba kuba bien emballé kugira ngo bijye ku isoko bien emballé kugira ngo bijye ku isoko kuba bien emballé aho bikagenda neza bikagenda neza cyane
Okay. Mbibutse ko turi kumwe na Ruth Investment ni company yenga Riker nziza cyane bayita B1 Gym. Riker nazo barazenga. Ni ira ni Riker. Barazenga. So bayita Ruth Investment Company. Investment Company. Ari ikora B1 Gym. Bengera ku gisozi ni uruganda ruri aho kuri ibyo kunywa hose mu ma supermarket mu marika store mu ma hoteli B1 Gin urayihasanga ntitera hangover icyakabiri ni keza cyane buri iyo wanashwanye n'umuntu karabahuza ariyo njya numva bavuga ngo nibyuma reka mu byuma mu karere ka Gakenke ari umusore ngo basanze yarwaye n'abavandimwe ngaragenda ngo ibyuma biramwica ubu ngubu bibiri mu iperereza uzagera rero wihura B1 Gin uza mu byuma bitazakunangura nubwo bakwirukanye muri Amerika ngo nange nakubwira agafaranga bakuye uri gukora ibikorwa nyine kugira ngo ubone umwe mu basore bo kuri zino social media nemera bashobora kuba bakora igikorwa nk'iki ngiki nubwo bita super manager wenyine abandi bose bafeho manager se yubatse nabwo nuko akoyinwa nko B1 Gin yarambwiye super manager yarambwiye ati nta kaza mu bwizo kuri naje kureba ibintu byo kunywa ibindi bintu bivangavangiye bigeze gute akanyanywa ka B1 Gin kazatuma mba umugabo none nta musinzi nabonye arimo arubaka kwirebe Kani hatari kabisa. So, ngaye gukora ngeze amahirwe narindi mu karere ka Kicukiro mbanyize gutya nkubitanye n'umuvandimwe Kasuku. Ubundi twahirukanaga muri match ya Gasogi bavuga ngo baduhaye amafaranga menshi. Ahanga ndagira ngo tuze no kubishyiraho mucyo. Icyatayi ipo cyo ndakigaruka kugira ngo uduhe abantu ukuri kwimbitse. Yego. Ukuri kwimbitse. Yego. Ariko se nyirizina tabereka muri telefone n'ubutunze nimero ya nyakubahwa perezida wa Kasogi. Kakoza nkuriza Charles bayigira Perezida Kakoza nkuriza Charles ntago nabura nimero yo nk'umuntu w'umustari nemera ntago nabura nimero ye kugira ngo uze muri Gasogi nawe baguhaye amafaranga nje bacinjije ko nabo Kristo nindi yatanga ni we ntazi kandi ngo ngarimwe mu yatanga baravuze ngo ni wowe ngutanga amafaranga nje niko numvise abandi makuru bavuga ndu munyamabango waraho muri Gasogi urakoze cyane ubwo jyeho biranashimishije kumbajije nk'icyo kibazo papi urumva ndavuga se papi yaretse ko ubunyamakuru kuri BTN asigaye atanga amafaranga y'amakipe ubwo nari ngiye kumukomisiyoneri kandi icyagusetsa ibintu bya football ni ibintu ntagiraho amakuru cyane yego ngiye muri football nyuma yo kuvuga ngo nimba Gasogi ari ikipe itanga ibyishimo ikindi nkaba narakoranye na Kenesi mu butayu hariya muri City Radio uwiteka akatugenda twese akadukura ku cyavu ubuse kwa Kenesi ngiyeyo kinda nyisanganiwe bitewe n'impemba neza none ubu nange niza ni ntuza yange kabyindi kabyindi no kuvuga ngo ubu ndi kuri kabyindi kwa Ndahiro Valence ako nabwo yita papi Valence papi Ndahiro 250 papi Ndahiro 250 mugende mukore subscribe muri benshi mwo kabyara mukomeze munaze gutanga ibiganiro muri benshi abatereke kuri kabyindi Oga ana yo buri ongo barongera nsubirire mu kakantu kakantu kwakajwi kawe uvuga ngaha twibereye ni mu karere ka Kicukiro ikare nkwereke uri muri iki gikorwa cy'ubwubatsi yego nta nubwo nareka kuguha inama urumva ariko ndabona amarangete okay hara ni sawa kugira ngo inzu yawe irambe igire ibikoresho byiza kandi fatike utampangika ariko nka babandi njya mbona shabankumaye amakorota atameze neza Nimubwira hanyu uri kwekura oya kwemba. Yes niyo mpamvu nyina sazi ndi mu bikorwa nka birya byo kwekura. Wewe mbwirira ahantu hazima. Jya mu gakinjiro ka Gisozi. Urebe cyankari yitwara Gloire Trading Limited. Genda gake. La Gloire Trading Limited. Eh La Gloire Trading Limited. Yego. Ndagwana nimero zabo. Yego. Nano ho ku gisimenti kwa Rwahama. Nano kwa Rwahama. Bahafite ishami. Uragenda bakagusobanurira ushobora kuzana umwenda niyo cyangwa umufundi muri sale bakakubakishiriza amakaro bashyira muri wese niko sha muna tujye kwa Rwahama sha tujye kuzana amakaro yavava muri La Gloire ndakwa nimero zabo aka kanya niho guhumbya oya nta kibazo so nawe urimo kubaka ngo uhitemo ibikoresho byo muri La Gloire Trading Limited bakorera mu gakiriro ka Gisozi ndetse nano iremera kwa Rwahama urahabasanga gaso Tuza taifu. Ibi bikorwa by'inyubako zirimo kubakwa natakerekeza muri Amerika ashimangiye ko Gasuku ngo yaba yarirukanywe muri Amerika ngo bityo akahitamo guzana amafaranga yakoreye igihe cye cyose yabayeyo ariyo mpamvu yaba arimo gukora bino bikorwa
ku ruhande rwa gasuka ashimangira ko atigeze yirukanwa kuri ubu butaka bwera ahubwo agomba kuza guteza imbere urwa mubyayi. Ndi kumwe na Kasuku mu karere ka Kicukiro arimo kubaka apartment ashimangira ko azatuzamo Taifa ntacyamwishyuje. Ndi Ndahiro Valensi Pape. Ako mbabaye Taifa umubwire nava gutunganya imegeri aze kureba kino kiganiro kuri cano ya Papi Ndahiro 250. Eh ako se kuki utahise uvuga Ndahiro Valensi Pape uko wasanzwe wabimenyereye ugahita uvuga abantu 5. Uzise narebye ngo nimvuga ngo Papi Ndahiro nashyizeho 250. Hari abantu benshi bakoze uducano badushyira ayo masa baratunyitirira bashyiraho official bagashyira umuntu wa mbere ariko kuri Kabyindi niwo wa mbere. Ubwo nimbura amafaranga ariko mabwiza ukuri banyarwanda banyarwanda kazi ndabasabye nijye bateretse kuri Kabyindi bwa mbere mumbabarire mukore subscribe muri benshi umuhungu tumwuzurize aya masaha atangire kujya kubita ibice nta mezi abiri ari bumare hahandi ntabwo nshaka kwavuga batamwirukane. Oya hese ntabwo buriya hari ikosa ritabaho ntabwo muri BTN navuga ngo nkara ni mu rugo ni mu rugo keretse ubashobora ko bambwira ati dore imigabane dore intekeshwa yawe urakuze rebe ukundi wabigenza turebe abandi twakuza ndabyumva akijya kumbwira ngo cyo kunyirukana soko ikintu ntabwo byakunda ariko Papi hari akandi kantu utigeze umenya nuko kuba utazi ibintu bya siporo amakuru njyewe nabashije kuba nakurura muri iki gitondo nuko hari abana batatu magingo aya ngaya bagiye kujya gukora test muri Arsenal bo muri gasogi na bo muri gasogi na nubwo ngo harimo umunyezamu ari uriya Maripangu n'umunyezamu akazamo undi mwana ukina kuri kabiri mwo kabyaramwe iyi nkuru nkimara kuyumva yanshimishije nakubwiye ngo ibintu byatumye njye ninjira muri gasogi n'ukugira ngo nange ngire ikishombarizwamo kibasha kumpa numva nishimye nirekuye ase Papi ko bambwiye ngo nsanzwe ngukorana n'abepfo ngo ngugira kwa saronga akakureberayo wa mugani ntiwaba warisubyeyo yawe urumva niba ukinjira muri gasogi bagahita babona abana batatu batangira gukorera test muri Arsenal bagiye kujya gukora test muri Arsenal bivuze ngo wagezeyo wese ubwo ngubwo bishatse kuvuga ko nacishije hakunguka kenisi ahubwo ngo ugenza gutya mfite imodoka ngendamo yanjye urabyumva mfite uko mbayeho mu buzima busanzwe ubuse abafana ba siporo bose barishyurwa nabo barajya gucisha aho ngaho tubashyire pedentrogasiyo nawe wize ikigoro bari kupfa kubuza utuntu oya ntabwo nigeze niga ikigoro wize igitondo gusa oya nize amasaha agenwe urumva ariko Papi wenda batarahindura karikiramu wenda ntujye ujya mu bintu by'amatiku cyane mbabara nkubaze kwa kuba uri umunyamakuru mugenzi wanjye nari imirimo kukubaza bari turambaza ntago ndaguhostinga unambaze ndakubaza icyo bita question de curiosité yewe uri wa mpostinze ariko ndakubaza icyo bita question de curiosité nk'umuntu nanjye nsanzwe mfana ariko ndambaze ntago wagenda nanjye uncitse kuko ntakubajije akantu ntacyo bitwaye ubanza umbaze bya bindi byawe ariko nanjye nzi kugasodekamo ntacyo ushatse utukanya ukarasamo kano ka mwanya ariko abakozi bagaburiyera abase bagaburiyera hano bararya cyangwa mu mubona shobuje gutyo gusa mwari bararya umva Papi urekene kurenzaho ka B1 Papi kino ngiye gukora bakeneye kurenzaho ka B1 ndaza ko kwari bari mu gwa kazi karangiye mu masaha y'akazi ntago bari byiza ko wa yereba kano gasembuye so Papi kino ngiye kukubaza umunye showbiz yacu none ibintu byamaze kugera iwa Ndabaga nabonye witwa Mutesi Stovia umunyamakuru mugenzi wa musanzwe umuntu akorana ibiganiro ku oya kuri biya kuri bavuga ngo yamaze kwamburwa ngo ubugingo buhoraho kankubwize ukuri noneho ubundi ribu igishinja abanyamakuru gukoresha ibikangisho noneho bano ba pasteur nabo baza nako aba bavuga ko ari intumwa z'Imana ngo ni aba apotre nabo ibi baba bakoresheje na niyo mpamvu nsaba ko nyakubahwa Mugisha muri Rwanda Media Commission RMC ndetse n'abandi bafite aho bahuriye n'itangazamakuru bakagombye kugobokeshwa muri iki kibazo aha ngaha cyo kimwe rifate twegereye ngwino ufate video twegereye apana kwifatira kure aha ngaha cyo kimwe barimo gusebya umunyamakuru ariko se umunyamakuru wa Breaking the News adafite fact kuko ngaje ugaje yavuze pretse gato yavuze ati iriya nzu utageze sur terrain ibise bitandukanye na bya bindi ministri w'ubutegetsi bw'igihugu
bavuze batabana bagenda bagera ku kiro bagakamba kamba akavuga ati ntimukigira bavugize abaturage nitwe tuvugira abaturage nyuma se bagiye basanze cyakiro koko cyubatwe nkuko minisita yabivugaga nasko buriya rero umunyamakuru ashobora kuba afite inkuru ariko aki develop ntago bivuze ko ashobora kwemera ko wahitanga utari develop high breaking n'esungu bakakanya mise breaking we umenye ko mise nkukwatira uzi impageze nte naje gusaba iki edese atanze ku nyo itagituma ahubwo icyo kigano n'ujya kugishyira wandika ngo gituma wa more time nabonye nabonye bakti bimwe ajya gakora barabitegura biriye koko barabitegura nigeze kubona aruwo barimo gukubita iminyafu navuga ibi bintu nabyo bya ariko social media nuko nyine bigomba kugenda so bira rero bakoze nabonye ari na rugajya hari cyo bivuzeho anavuga ko yambuye ubugingo buhoraho umutesi Skovia ntaga ari imana yamuremye icyo cyo ni kimwe cyakabiri ntabwo ari gutanga bugingo cyo ni cyaga yandeze ya rugajya ahubwo ahantu nge naje wenda reka wenda mbivugaho muri ubu buryo rugabo rugajya nawe yaje kwiciritsamo gake yatangiye kujya ku bucano yatangiye kujya mu buspace rugajya najyaga mbona ari hejuru cyane nawe ari ukundi kuntu buriya rero ukuri kuraryana kandi buriya reka nkubwire iki kintu nanakivaho ribu ni rebe nimba batarimo gukoresha izi gyo zina ry'ubuvuga butumwa bagakoresha ibikangisho bakanga itangazamakuru naho ubundi buriya wenda baze kubikatinga ibi kubise mu gihe n'ukubitibuye mu gihuru ikibwejuye buri kiba gifashwe ikibwejuye zo mose y'ubugiye kuvuga imbara iyo ni wowe ugiye ariko ushobora no kuba ari imbwa ari German Shepherd amafaranga igura kuyitunga we umari imbwa sha none se wari wajya ku kibuga cy'indege ukatambuka imbwa itagusatse ariko ku kimbwa muzitesha agaciro imbwa bivuze ngo ni ingirakamaro gakomeye cyane ahubwo imbwa shaka uburetse gato ariko yego shaka hekaso ngewe shahara abana bajya baza kunyugusha nibo banteye bino biboro ndabona abantu bakunda kubigarukaho abantu bazagutera kanseri bakugita idore umuntu uzajya ujya muri Kigali Clipper Zone bakora muri la bonne adresse muri etage ya kabiri urebe bita Ramazan de Baba cyangwa se urebe witwa Rando de Baba urebe witwa wa Muniga bakogosha aba Muniga ni scam oya si scam jya kuri Instagram yawe urebe Kigali Clipper Zone following urasanga hano nimero ushobora guhamagara bakaza bakagukorera serivisi mu rugo urabyumva neza nta abantu bakogosha bakagutera ibi bintu abantu bagakeka ko ari ubukire kandi ari amakanseri atangiye kuhatanga papi umuhungu wawe Taifa hari ahantu yarengereye ibyo ngibyo nacyo nagira ngo nkubaze hano nikomereze nyiri izina Kasuku ufite ubwenegihugu bwa Amerika cyangwa nawe umeze nka bavandimwe bajya gukubita ibiti hariya buretse gato nkubaze ikibazo hari umuvandimwe hari abavandimwe bari bariyo muri iyi minsi babohereza mu Rwanda ubwo ngubwo iyo bakudipotinze Kabindi na Buki birugura bo Matias uba ugomba kuza ukaba mbwa zose iyi mbwa iyi nzu bazabura bazikodesha ukaziberamo ubukene bwatangira kuza ukanazigurisha ugasubira imihanda ariko ndumwe mu bantu bake baza bakamara nk'imyaka ibiri mu Rwanda bakongera bakisubirira bagomba gusubira ariko amashusho yabishyizeho umurongo noneho kandi ni hari yari nawe arabizi sibyo nakoze stage muri Amerika ndetse sinatuye muri Amerika kwanza arimo aragenda ndabeshya abantu umwe mu gihugu cya Mongolia nakoze stage muri Amerika mu gihe cy'amezi atandatu igihe namushakiraga akazi nkanamucumbikira iminsi itatu mu modoka arabizi nawe uretse wenda birabeshya beshya siko bimeze so nimba nandi muri vacance igihe kirekire unakurikirana ibikorwa inakurikirana ibikorwa gake gake ngiye ngo nakweretse na hekari zanjye 12 navuze ku mazi ku muhazi ngiye gutangira gukorera mu buhinzi ahubwo naze azana ubwenge arimo arakura hariya dufatikanye hano dukora ubuhinzi bwa kinyamwuga none haza ni izo formule zo nzuko bakora ibihumyo nizo megeri muhakazi ariko muri kabushoni yakoze yavuze ngo wa mipango ngo bamukubise icyo bise igihumbi mirongo itatu kuku ya wari nkuko yawari ni nkoko yo umuceri ubundi biriya nkoko igurwa ibihumbi 15 ubwo ni ukuvuga ngo kuvuga biriya wavuze igihe kuri Kasuku Media byagusabye inkoko ebyiri z'umuceri oya mubwire none tuvugana mubwire ngo ampe kashapu yiwe Taifa ampe kashapu yiwe mushyirire
Oya. Eh mushiriraho mbimurundireho. Ndamushiriraho ibicaga. Aza aba muri sinzu ameza ngaya. Hano nzamutuza nibura koko adafite byangombwa wenda ko yatinda hano. Tugire kuri amasturi. Kuberako atatinda hano naha mutuza nibura mu giye kingana n'ukwezi. Eh ntabwo yatinda hano gafite byangombwa se. Nonse yaza gutura nta byangombwa. Yagiye buhunzi. Nago nzuko yagiye ariko gusa yaciye Tanzania. Aki kibazo cyavuze cyavuze ngo impunzi urumva zo mu nkambi ngo nta bwenge zigira urikumva byamaraje cyane ariko ino nzuko yibatse nk'iringi ninze byiri z'ibyumba 2 na salo 2 na salo so no kuvuga ngo hano niyo nzatuza taifa yahabonye buretse naze hano wahabonye inzu nzatuza mu taifa ni yingiye urumva sizemo ni impere izi ntebe ni urumba narahaguze mita nshaka kwanza kuvugurura so no kuvuga ngo zino ntebe nazo nazimu hakajya ziryamamo ukora muryamisha se nubundi mu modoka azajya aryama kuri nundende indende taifa uzajyuza uryame mu nte nyine ugafunge gake gake aryamye marke taifa unongea mingi ndugu unaongea mingi acha mdomo yakoze yagerageje gukora mu muriro uri bumwote oya nokuvuga ngo jewe icyo gusa nzajya mukorera ntago nzigeramo namabanga y'ibindi hari ahantu twigeze kugenda na taifa turi kumwe muri kuri gas station aho bita muri CKK na ahantu bacuruza essence bagacuruza n'ibibiki byose ko bagacuruzamo n'ibiribwa bagagiramo n'umusarane taifa arambwira ati ndumva meze nabi pe urumva icyo gihe yari yavangavanze ari ibintu by'amasandwich menshi cyane ajya mu musarane wagaza hamburger n'ibiki byose no aragenda ajya mu musarane ibintu yakoreyemo ntago ari ibintu barinze gushaka umuprombi oya ni ukuvuga ngo yaragiye ibintu atazafite nko kumusebya ura n'umuvandimwe twanakoranya kandi nange yavuze ngo bako ntago kuri iki gigano cy'akabiri yakoze yavuze ngo enama episode ngo ngewe ngo nkora mu bigorye ndona bara cyane urikumva icyo cyo kwanga gukora ibindi byo kwa Dr. Aba homeless apana aba homeless gusa byakorwaga muri Arizona oya bya byo muri Arizona byo mu homeless nta kibazo byo ngibyo none navuga ngo mu bigorye no kuvuga ngo abafite mental health yabisi bigorye sizi ribu byo yari cy'uburwayi cy'ubuzima abafite ikibazo we yabisi bigorye no kuvuga ngo iyo umuntu yabaye ikigorye akenshi bavuga ko wenda ari uwabyiteye siko bimeze ariko n'undi muntu yagize ikibazo wenda niko yavutse cyangwa se wenda bije vuba ugahita umwitanga ikigoryi kameme buriya nk'umuntu ari nk'aya mu Rwanda tukakujyana muri minisante bahita bakukurira ikirego si byose sina muri minisante ibaze nko kugendera ugahita ngo bari abantu bari indera ngo ni ibigoryi zikahantu hari amasaza ntabwo turarangiza turi mu byo gufinishinga nibyo kandi turi mu gihe cy'imvura turi mu gihe cy'imvura isazi ziba zigomba kuza byanze bikunze iyi nzu magingo aya ngaya ubu tuvugana imaze kumpagarara miliyoni 350,000 uko ari ebyiri zifatanye gutya ni 2 in 1 so taifa wari mutuza mu yaruguru ntabwo ari yari iyi ngiyi ariko niyo nzamutuzamo yavuze ngo wahawe akazi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu ariko nanone mu bitangazamakuru bimaze iminsi bivugwa cyangwa se byaranavuzwe no kuri twitter batari ko gasukuza gatukana ibintu by'urukozasoni gasukuza abandi bagatukana bakagira ikintu bagahamagazwa ko gasuka ashobora kuba ko kakoreshwa ibi bintu wabitubwiraho ikigaso ariko se koko papi tujye tuvugisha ukuri si byo hari umuntu wari wabona natutse utari intera hamwe cyangwa ikigarasha uzambwira undi muntu natutse njya kenshi iyo ndi kureba ikiganiro ndi kumwe n'abana mu rugo kuko njya nkunda gukurikira akabyindi ariko shyiramo ururimi nke nkashyiramo cyangwa mu matwi kugira ngo ntaza kumuvuga ati wotse kaba mama wawe kabaha ba nyina bishyira umucyo kuri iki kintu si byo umuntu nka Mukankiko aragenda agahagarara hari agatuka his excellence siko bimeze umuntu nka uriya wenda none se uvugira perezida oya Musabyimana Gaspard akagenda agatuka umukuru w'igihugu ku byiza byose yagiye adukorera iyi nyiturano yabiriya bisenza bariyo tuzajya turebera gute tubirebere kandi natwe dufite umunwa twirirwa tuvuga n'ibidafite umumaro ku mbuga nkoranyambaga kuki uwo muntu ataza nawe ngo umusubize ese ko gutukana mu ruhame ari icyaha wese aba yavuze iki Mukankiko aba yavuze ngo iki
aba yavuze ati ibyo avuga rero umusubiriremo ibyo yavuze namwongeze n'ibindi kugira ngo gahunda igende neza none rero nje kuvuga ngo akebo kabakagiye umugaro kabakagiye umugaro none kuvuga ngo ribu nakosoka ko yatubigisha kuri muri abantu akorana na ribu ngo ufite abantu bakurinda ngo kuko ngo ibigarasha ngo bimerere nabi ngo bashora inshuruzo tumaze guhura ntago duhura n'igihe nyine urakoze cyane none ngo ikindi kandi niko mbagenda nkibaguza ko hari igihe nshobora kubona iruhande hari arabafite ubuhini ikindi kandi kiraho ngaho ni ikindi iki sibyo urabona koko muri twese dukora kuri izi mbuga nkoranyambaga za YouTube koko urabona turi kuri calibre yo kuba twakorana n'abo bantu bavuze aho urabona intelligence bari abantu bafite twebwe turi kuri calibre yo gukorana nabo ntabwo bishoboka urakoze cyane hari ibintu umuntu avuga bati uyu muntu ibyo byose ntabwenge harya ngo kakaboro ngo nakahe ngo kakaboro nakahe kaba kagize ameze gute bien emballé kameze ntabwo bari kuri calibre kuko ntabwo bari bien emballé ni ngiye kuvuga none se urumva oya navuze twese wenda mwebwe muri abanyamakuru b'umwuga babigize umwuga ko twebwe ari ibyo twize ibyo bintu no kubivuga gusa tumo turakabyakabya kugira ngo tubone amaronko yo kuri YouTube nitungirwe n'umuntu tutungwe n'umuntu ntabwo turi kuri calibre kuko twakora n'abari abagabo byonyine ukora ikosa mu kiganiro n'urugero wakumva gusa ngo baguhamagaye ugatangira guca ibikubwiye wari wahamagarwa na ribu none se ubwo wabura aho ngaho utarahamagarwa na rimwe cyangwa se ngo bakwiyame ese abahamagarwa bose niko bahita bafungwa cyangwa barakwiyama ngo bati genda gake niyo mpamvu nakubajije ngo shaka umuntu unatutse utari interahamwe cyangwa ikigarasha ese bufite uburenganzira bwo kubatuka uri umuvugizi wa guverinoma cyangwa uri umuvugira perezida nanjye niyo mpamvu ntashobora kugenda ngo njye kuvuga n'ubundi by'abavugizi njye mvuga ibyanjye n'ubundi bitewe nanjye n'ibyo nabonye ariko se mugari nimba igihugu kiguhaye amahirwe ukagira ubutaka nk'ubu ukubaka inyubako nk'iyi ubyuka ugasanga inzugi zirimo ugasanga interineti irimo nubwo inzu itari yarangira ndabona ibitsinga bigishinyitse koko wakwitura iki kindi ababiguhaye nibyo nkubwira urumva twebwe rero igihari wajya ubahabanye na none urangira ubwawe uburenganzira igihari ni iki ushobora kubivuga muri iyo mvugo bagahita bavuga ngo uwo narabihawe we uvuga ngo abatumye ugira amahoro yo kugira ngo ibyo bintu ugere ubigereho uri kumva noneho nk'uno munsi narebye iby'icyo kigo ryinshi nakubwiye ngo ni mu kanyiko ibintu kivuga papi nahise numva koko nawe ati ahubwo kuki twese tutahaguruka twese ko twita abanyamunwa turimo turavuga ubusa ngo duhaguruke n'ubundi abo ngabo nabo tubereke ukuri kuri uru rwanda wari mutubyutse nka mu gitondo ukavuga uti ngewe ndimo nderekeza mu karere kahe mwenda nko mu bugesera n'urugero niyo utatukana ariko ugafata gusa videwo zo mu bugesera ukuntu igihugu kimwe kirubakika abenshi mu batuka iki gihugu cyangwa se batakifuriza neza bakeka ko kubera ko basize bakoze jenoside hano bagasiga amatongo bakeka ko igihugu kikiri amatongo kigifite umusaka yesi urumva ntabwo babizi niyo mpamvu tugomba kugenda twerekana ukuri kose baze tubaha ko kunywa ka biwanji yesi ariko nanone twerekana n'ukuri n'abandi tayifa kuvuga biriya tayifa ni mekanizme de defanse kugira ngo wenda bamuhe atenshi ariko yakoze amakosa yo kuvuga ngo abantu bose bo mu nkambi ngo ni iki ngo abantu bose bo mu nkambi ni njye n'iviri njye nagize amahirwe yo kujya i Burayi ubundi bavuga ko ngo abanyarwanda cyangwa se abanyafurika ngo bagezeyo ngo bakora ngo feke jobu ngo bagira gute nsanga ibyo bintu ni ibihuha bro noneho nigereye ahantu hitwa Matonge ngo rero gusuhuza umuvandimwe bamwita Muhammad afite salon de coiffure aveni Matonge Muhammad uje kurambura akaboko wifi yanambwiye ngo wabankiriraho kuri momo yangibaze papa ko turimo turamamaza Muhammad yogoshera mu muryango muri etage ufite umuryango hasi 102 aveni Matonge ni buseri mu Bubiligi ubwo abanyarwanda bari aho ngaho bari mu Bubiligi nyamuneka mugende umuvandimwe Muhammad abakubita icyangwe kweri kwe ibintu bigende neza ubu Kigali Clipper Zone yo igiye kwagura ibikorwa igiye gushinga salon izajya itanga ubwiza ku banyarwanda n'abandi babyifuza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika izo ni intumbero ariko ntabwo bantu ntumye kubivuga ariko ni amakuru mfite neza cyane
bagushirireho bagushirireho bakirireho bakirireho kuri mwa ikora nyuma bakirireho mbibutse ko kandi muri Savitua and Travel Agency kuri ubu turimo gukora application za green card dukorera ku gisimenti dukorera Iremera hafi no kwa Rando kuri station cyashya uhita ubona ibyapa bituranga Savitua and Travel Agency cyangwa se ukaba wabahamagara kuri 0788 3695 ngo tugukorere application ya visa ikindi ya hano mu gisimenti aho bita kuri Kamagene Place tugufitiye kwa gatanu no ku cyumwe tukugira abagususurutsa ibyo kunywa tukagukira kuri promotion opposite na Kamagene rero muri Kamagene Place rero nabo ubabwire ati je twizo wa mipango urumva urya nyama nziza cyane ngube sige nkunda gasige nkunda gafinka rya nyama y'ingurube buri andi ariko nta bibitsaba ko nta musilamu muri hafa ibyo bintu bazabikate aba muri Kamagene ndagira ngo muze gushyira hagafiga suko aze gusanga kameze neza ku masaha y'umugoroba ikindi nakubwira hari opposite na Kamagene hari ikinamba cyiza cyane cyoze imodoka my friend hari ikinamba cyiza cyane cyoze imodoka boza na tatase tatabara zoza imodoka z'ubwoko bwose kuko uyisohoramo imeze nka hari imodoka ivuye ku ruganda nimero baraza abakuri iki kigano ndaza kubashyiraho nimero z'iki kinamba kugira ngo mwabasha kubagana Kigali keye itoshye itunganye izira umwanda igomba no kugira abasirimu nyabo bagenda mu modoka zikeye harya uriya mu boss wawe yitwa Bazuka Bazuka oya zina ndaryibagiwe gato cyane bamwita Jean Boma sumuze se mu magare Jean Boma Jean Boma Jean Boma turagusuza cyane kugira urambura kaboko arambura rero uyu mubwiri mubwiri yafashe timu yacu twese tujyana ku Kisenyi kwa West muri El Clasico Oya Jean Boma girambura kaboko urumva abandi bose barabajyanye. Ikatumuzuzu muvandimwe mwita Jean Boma. Atumuzuzu umuntu gusa. Ndahiro Valence Papi rwose hari undi muvandimwe nawe wamubwiye ati nubona Valence Papi uzamubwire ko mukunda cyane. Uwo mugabo amwita byose murenge mbabara umunsi wurizi. Byose murenge asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimba uri umukristo umbwire ngo Yesu Kristo umwami nashimwe. Kandi uwiteka akomeze guhira imirimo y'intoki zawe. Asante sana. Namusuhuje ubwo yabaye. Utekereza ariye mpamvu utayifu yabonye ko ngo ibyo wamuvuzeho byatewe n'inkoko ebyiri z'umuceri. Koko yawari. Urumva Taifa ni umushuti wanjye. Sibyo bakadasohoka nubwo yenda bira byose akomeza kugenda bivuga n'ibiki byose ariko arabizi neza ko nkunda n'ibiryo ntago yabeshye gusa ko yenda yavuze ko arebyiri gusa yakoze amakosa yakoze amakosa akomeye cyane urumva uko wenda ikintu kimwe agomba kumenya urumva ndi umuntu w'umugabo wihaye ushobora no kuzamucumbikira akabeshye ko bamaye gukemura. Uya uzamucumikira ngo naza ngo utarakira mu matoro azajya muri iyi. Eh ntavuga inkoko ebyiri gusa. Ndibura vuga nka dendo. Nibura vuga nka dendo cyangwa gusa ntabikura ko wenda bampaye ibiryo. Si umumaye ibiryo wa muri Kamagene Place se? Icyane. None si ubwo ubwo uragira ngo byihaka. So Rwanda Rwanda rurimo abantu baguha ibiryo by'ubuntu muri Amerika kugira ngo wabibona so mbibutse ko ahantu hitwa Imasizi naho twamaze gufungura ishami rya Kamagene ikindi Kicukiro mu Kagarama naho dufiteyo Kamagene ikindi na Iremera mu Giporoso naho dufiteyo irindi shami mu Gisimenti niho hitwa Kamagene Place ibi twabikoze kugira ngo abakunzi bacu cyangwa se abo duha serivisi mubashe kunyurwa nibyo tubaha mbibutse ko kandi mushobora no gusohokera muri Kigali Universal tuze umuvandimwe mwita Coach Gayeri Coach Gayeri ni umwe mu bakire nemera cyane Coach Gayeri amafaranga ye buriya ntanubwo bakiyita umva se ntanubwo bakiyita amafaranga cyangwa z'urufito oya basigaye bavuga ko ari ubwatsi bw'amafaranga uravuga ubwatsi ukongera bw'amafaranga kugira ngo abantu babaje kuba babyumva Coach Gayeri ku makuru jyewe nabashije kuba ngenda nkora ndetse nitohoza naje gusanga afite amafaranga angana nayo umwami Salomo wa kera ayahabura kabije bakoze ibintu mubwira ko ariko kuri kandi mo nagenda nkora investigation na statement zibigaragaza ugafata ibintu biri bavuga ko umwami Salomo yatunze amafaranga menshi ndetse n'ibintu by'imikufi ikomeye cyane n'amazahabu n'ibiki byinshi cyane so naje gusanga
bibiliya ahubwo yagakwiye no kuzandikamo umugabo ita coach Gaheri. Oya. Aho ngaho mwamitse ikamba ridahari. Oya biko byo nkubwi. Ibyo kugira niko kuko. Usibye ko buri yanga isezerano ry'Imana nubwo ryatinde rirasohoza. Coach Gaheri naramubonye. Umaze kubona ko biri miravugururwa kuki se bitajyana. Kandi kuko yahozere n'umubwiriza butumwa bwiza yuzura umwuka akavuga ati kisa tishondoroka nta naho byagiye agiye kujya akomeza kuvuga iko rapa yesu nongera kubwira abantu mwese mudukurikira hano 5 kwa 5 kujya muza kuri match za Gasogi United murabona ko tugiye kugira abana bagiye kugurwa ifaranga rigiye kuboneka abana bagiye kugwa muri Arsenal ari 3 amafaranga agiye kuboneka muze muri benshi rero abakunzi ba Kasuku Media mwese abakunzi ba Ndairo Valence Papi muze kuri Gasogi United niba kuko uri umu sportif niba nyawe niba uri umu sportif nyawe ngwino muri Gasogi United siko meze ngo dufite abakaraza noneho my friend twazanye agashya muri stade amahoro dushimira cyane nyakuwa president KMC wagerageje gukora ikintu nka kiriya kaza n'ibyishimo nubwo nabonye hari aba haters batabyishimiye ariko n'ubusanzwe umunyarwanda yabyaye umwana mwita ngo nta neza rubaho wabigerageje ntago byamuguye amahoro we witwa Lorenzo yashatse kubigerageza uko byagenze warakubonye haje kuza izindi statement izindi screenshot ngira ngo warazibonye oya n'ibindi bintu byo kwita shushu oya naragira ngagira ngo be ireka tubyihorere nge narinje kugira ngo dushyireho umucyo kuri aka kantu ka Taifa amenye niba ari rukamwe muri leta zunze ubumwe za Amerika ariko se uzasubirayo ryari nimba atari ibanga ntabwo mba muri leta zunze ubumwe za Amerika ujye umbaza ngo ahubwo uzasubirayo muri Mongolia muri Mongolia rero mfite trip ku munsi kwa 5 ariko ntabwo nzamagiyeho direct ariko nigeze kubona video yawe Mongolia aho urimo gukunda intebe z'inyuma mu modoka wiryamiyemo ese ya modoka mwayiryamyemo muri babikaye nawe rembo nayiberamo ntabwo naraye hariya nge ntabwo naraye hariya naramusize mu modoka mpita nigendera so ikintu gihari ni wowe gufatiraga aka video se Taifa tuziranyeho byinshi papi ntukancumuze noneho ikintu gihari ni ikigiki umunsi wo kwa 5 ariko kwa 5 utaha mamenya ko Taifa tajya kurara mu modoka muri leta zunze ubumwe za Amerika yarakiza ntago navuze ko n'ubwo ariko bikimeza kubera ko impamvu Taifa n'umwana wo mu bafaranga ibyo ngira niko kuri twarakoranye muri City Radio ava kuri City Radio yajya gukora kuri Radio na TV 10 ava kuri Radio na TV 10 yerekeza kuri Fine FM aho hose yakoreraga umushahara byibura utari munsi y'ibihumbi 700 ntabwo ibyo twabyaje uretse gatoya iyo ni 7 ntabwo ari yinjiramo ntabwo mpamya ko ushobora kubona ubundi iyo urimo gushaka visa ubanza no kugaragaza hoteli wa booking igomba kukwakira kandi bakanayihamagara bakayapurovinga ko abo reka kuko bamaze no kwishyura nanze kwinjira muri ibyo bintu Angana ngiye ngo tubutume ko wande twaba twamusebeje. Nanze kwinjira muri ibyo bintu kuko ikintu kimwe nashaka kugaragaza na marisiti urwumva z'ibyo wishyuye. Iti cyo indege se nakiri mara yishyura kugeza amaginga ya ngayo. Hoteli wajumba barira kuko ari ugatuma navuga byose koko. Taifa ntabwo nyashaka kuba nagira ikindi kintu mvuga kuri ibi bintu turakomeza twivugira ibyo ngo byo birango bisanzwe. Gusa agende gake. Risiti zitaza gusohoka. Oya. Ba Taifa yaranatuvunye kugira ngo tumugereho eh yari yatakaye kandi mubwira mwe ngo yarise oya yari yatakaye mu kibuga cy'indege kose koko neza kiti cye indege habanditseho nyine yanyaho uri usokere yageze mu kibuga cy'indege indege mutura Chicago imaze kumutura muri Chicago none yagomba gufata indi imufata imukura Chicago imujyana aho yaragiye muri Maine rukumva none mbaza ngo byagenze gute amari kugera ishika yageze Chicago agomba kuva Chicago ajya Maine noneho se kwita iki ntaze gusoma ku buryo abona ko asohokera kuri iki cyaje gisinziriye yigeze muri Chicago agira ngo yageze muri Maine abavuye mu ndege agarutse biramusize telefone ye ne yari iri kandi mu kibuga kandi ntazi n'icyongereza wari wamumva uvuga icyongereza nakubwiye ngo ugende umubwire avuga ijambo good morning teacher bamwe bw'abantu byo muri primaire oye sinadekubaye cyatse ntabwo imbere cyane ntabwo najya kuri kamera aje kuvuga good morning teacher how are you abivuge niba koko abona mbere
cyako ngira ngo ibintu mbambitse si byinshi koko papa umunsi wa gatanu rero ku munsi wa gatanu taha nzaba ndahantu bita Japan cyakujya kugura ibikoresho bishyashya byo kugira ngo dukore akazi mu buryo bweruye noneho byanya byo mfite studio hari Nyamirambo ariko ndi gushaka kwagura noneho ibikorwa cyangwa ujye ku Nyamirambo studio yemukire hano oya ntago wakwimukira hanga koko namaze wapangaye ndakomeza gukorera Nyamirambo ku muhanda ujya kuri Baba hutangirije gake gake urumva dufite studio abana tuje tukore indirimbo zabiza ubuntu udusanze ufite tara dukora mama filme turayakora taifa na wa munega yasohoye umuriro yasohoye umuriro Fireman ari kumwe na Niyo Bosco iyi ndirimbo muyitege yamaze gusohoka cover ariko muri cyumweru indirimbo irasohoka uko amakuru yabyo ngemba nyafite uvuze iby'indirimbo mpita nibuka umupeti wanjye nawe wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bita I'm Judge kuri Instagram nawe yasohoye EP irimo ngo Street of G Camp iteye ubwo birakaze ni ibintu bikomeye akamakuru yigeze kujyanza avuga ko ngo ari umukobwa witwa Jackie wihuteye imitezi byari byo gaso Jackie sarwa mutezi kandi sinigeze wowe ntigeze kumva ubivugara cyangwa niba igihe babivugiye umuhungu wese warwaye umutezi urugumba ariko byaravuzwe na byumvise ibi ni hembe byumva nanye ari abantu ntavugira kuri cano yawe kwero ukuntu nkwemera urugumba ari abantu ntavugira kuri cano yawe nabo urumva ko byanambaje cyane ko ntaje kavuga taifa kuri cano yawe ko taifa yigeze kwa inshuti yanjye naramuvugaga wowe ntacyo bitwa ko abandi njya numva kantu karavuze umva hari ubuntu nyine buriya ahubwo umuhungu urwa muteze ngira ngo mu minsi itatu ubutangiye kugenda utagataga kandi ngiye ngenda neza ngira ngo urabibona kandi nkawugenderera umugeri wabonye ko nanahimbye kata yanjye nshyashya bita insuku ni ukuvuga ngo nibo rero bakinye ibintu bya karate hari muri karate muri wadoriyo bagiramo kata bita kushanku so ni kushanku twahinduye ariko turayifinyura ndetse tunagira mu buryo bw'iki gihe harimo imigeri myinshi inkoni akazamo n'utuntu tw'utundi tuntu tuvangavanze twa protection ndetse na ndetse n'uburyo bwo kwataka mu muntu baragiye mba ndimo ndacunga ngo insuku rero niyo kata magingo agatuma turarwana nabonye amaja yica aguca mu bihumye akagukubitamo urushyira babiriya binko umuntu wese batunguye baramucapa kugeza na magingo yanga gutwikura cyoke aho ni ukuvuga ngo nanjye nshaka kujya muri Japan muri federasiyo ya karate mu gihugu cya Japan kuko kushaka gukora mu Buyapani ngomba rero kujya gusaba uburenganzira bwo kuba nayifinyola mbese ni ukuvuga ngo ni nka kuri mixing uburyo bwa remixing so nzajya Japan kwa gatanu ngiye muri federasiyo ya karate hariya kugira ngo tubashe kubona twahabwa uburenganzira bwo kuba noneho twayishyira ku mugaragaro isuku reka rero mbibutse ko nyamuneka bakoresha umuganda mugomba kubahiriza gahunda ya gereye amahoro mwubahiriza amategeko y'umuhanda muringaniza umuvuduko abanyamaguru namwe mubasha kubahiriza amategeko y'umuhanda mu rwego rwo kugira ngo dukomeze gushimangira gahunda ya polisi iyo yise gerayo amahoro kuko buriya amagara araseseka ntayorwa ndaye ngo kukasurika ngushimire rero kukanya keza umpaye na ninyoroshereze buriya abanyarwanda babakeneye kugira ngo bagire byinshi nza kubabwira byiriwe bitrendinga kandi ariko nari ngiye hari ikibazo nakubaje utansubije uzasubira ugiye kujya mu Bushinwa nimba utarasezerewe ku butaka bwa Amerika uteganya kuzasubira ryo ryari ni ukuvuga ngo nimara kuva mu Bushinwa nagapara mu Bushinwa muri Japan nzava Japan mpita njya muri Mongolia kugira ngo ujye kurangiza ibizami ntigeze ndangiza kugira ngo none nsoza amashuri yanjye ubundi mpita ngaruka kwitura mu rugo kuvuga ngo nigaga njye ndi umuhinzi mworozi nizi agroveto muri kaminuza ngiye gufata masters ubungubu agronomy na veterineri ko ntakubonye muri Kigali Convention Center muri kabikorwa ryari rigamije guteza imbere ubworozi buriye ntago ari ngombwa ko njya ahantu hose ngo ngaragara ko twajyanye no muri stade ko twicaranye muri stade hari umuntu wigeze mbona hari n'ifoto ni mwigeze mbona ifoto nazibonye nyinshi oya apana hano Rwanda magazine oya apana muri Ntuza apana Bugesera ku mahoro araho wigeze mbona ku ifoto ahantu henshi cyane nkunda kujyamo kuriya ntari uwo muri showbiz nanjye ndi umupapa mu bandi ushyizemo ga costume ndi umupapa mu bandi kusura umupapa ntabwo ndaba umupapa ariko mba mbigerageza ahubwo bizakunda
reka njye nubasanga mukanya ndi matara bwo kugiye muri umuceri na voka ariko murari je twe turirira niyo mpamvu cyata yifa cyabivuze ishaka gusanisha nabyo uko rwose ntago giwe neze kuzacika ku muceri ni nkoko voka mu 20 ku iparati umwe Wanyeretse akaboro k'insuku se nkahita nico mu. No no insuku na akaboro akaboro kayo nyine kagasubaga kayo gatoya wenda bigo ni gutya. Eh niko nuko nabona ka Brussels yameze gutya ngo. So natwe insuku ni gutya. Eh ariko kubita uko na boroka no kuvuga ngo ino kano kaboko kaba karahanga bashobora guta ka. Kandi uwinjiza ugo wamwinjije. Eh but tayari. Nuko uvuga ngo utangira muri mu wadege dan barayi gake gake ngo. Ah, mipaga sante sana reka wifuriye ukomeza kugubwa neza nuragera mu ngori ya nyamuneka uzanankandire. Ibyo bishoboka. Naho ngiye mitwa Ndahiro Valespi mujye mukora comment mukore share mu liking abatarakora subscribe mukore subscribe kugira ngo niyo nkunga gusa mbasabye. Nico mumbwire cyo gukosora gikosorwe kuko ubunaje nje naje nkuruhara nta gusubiraye. Oya nakundi. Asante sana. Asante sana papi. Fresh. Eh. Yeah. But people